GL Studios. Uwandinza agahinda sinyibaho nikanga wambereye muganga mu buzima byivanga ubwo nari ndimo mpunga ni wowe wajunsanga ni wowe wajunsanga amagambo meza yuzuye ihumure wankuye mu mwijima amazo cana urumuri aho nari ndabandi banyibagiwe ni wowe wajunsanga amazo cana urumuri icyizere mu buzima n'urumuri rutazima n'urumuri rutazima kubw'urukundo wankunze mama icyizere wampaye mama amahirwe mfite icyerekezo mfite bikesha wowe mama aho nari ndi mu isi yabazimye niho wansanze ukongeza urwazimye urumuri urumuri urwo wacanye rwo niruzazima impano nahawe n'imana nuko ubuhari mama sinyigira ubwoba nikanga urahari kubwanjye sinavuga byinshi byakoze birenze ubwenge ucyubahuka mama umubwire urarya urimenge ubuzima turimo wanyeretse ko nta kidashoboka story ikomeye nanyuze mu yihindura ibifatika nta gusadagurika nta kuyobagurika icyo nasabye imana ngo indinde nuko kubahuka mama nza kurinda uzaba kure y'agahinda n'unyenera nzatabara darahiye sinzatinda wanyitayeho ntikunda mu buzima nabikeka wankuye mu ishyamba niyo mpamvu kwikamba urukundo nkunda si rumwe rw'ibicupuri no wankuye mu tujagari undinde inzira z'utubari wambereye muganga byose ubikora witanga wazanye icyizere mu buzima butagiraga icyanga muri byose wampaye n'uburere wantoje mu rugendo n'uwiteka ndagerageza kwiyubaka wambereye muganga byose ubikora witanga mama ndagukunda ubyumve muri iyi nanga kubw'urukundo wankunze mama icyizere wampaye mama amahirwe mfite icyerekezo mfite bikesha wowe mama aho nari ndi mu isi yabazimye niho wansanze ukongeza urwazimye urumuri urumuri urwo wacanye rwo niruzazima kubw'urukundo wankunze mama icyizere wampaye mama amahirwe mfite icyerekezo mfite bikesha wowe mama aho nari ndi mu isi yabazimye niho wansanze ukongeza urwazimye urumuri urumuri urwo wacanye rwo niruzazima.